Bano bari hano, uwo bari bazi ngo araciye ageze nk'ubwoba n'amusitazi utuzina ngo agiye nka yindi ifite umurizo hagati, aba yihuse. Kumva avuye gushyiramo icangwe, avuye gushyiramo umuderi. Ntabwo njye Rwanda atambaye umweru. Hey! Ni ikosa. Hey! Bayo mu ijosi yamenye ukuri. I'll Sini sinkunda n'ibizina byanyu rega binantera ririshye. Urambwira nga murezo hagati, biriya bintu bamuvuga ni ibiki? Hey! Uyu yari hano kumbe ko ararara muzi we uritsani gira atya, fata za nzoga ziba zikomeye, izi nzoga ziba zaka, inzoga zidasanzwe. Cye, umuntu umenera inzoga mu rugo iwanjye ni umuyobozi mukuru kuri w'ishyaka. Ndangije shyiraho akantu k'umuriro, umva niba utaboneka ngucanire, ubanze urebe. Umusore uri hano bamwise showe, atanga show. Yitonze urebe. Short గా నాకు కథ చెప్తా విను. Reka nkubwire inkuru mu ncamake. Nakunze umukobwa. వాళ్ళ నాన్న ఒక కథ చెప్పి Papa we na ambwira inkuru yiwe, arangije aramunyima. ఏమంటావు? Nari gukora iki? తిప్పలేవో నేను పడి Nagerageje kuba nahindura ibintu ఆ problem resolve చేద్దామంటే ngo nkemure ikibazo cyari gihari, work out కాలేదే. Ariko nta n'umwe watumye ibitekerezo byanjye bikorwa. హా? Eh? నువ్వు ఉన్నావు కదా అని నేను help Naje gusaba ubufasha, కోసం వస్తే దొబ్బే అన్నావు. Urangije nawe umbwira inkuru yawe uragenda. నేను ఎక్కడికి వెళ్ళాలి? Nari gukora iki? అక్కడికి వెళ్తే Ubu njye hehe ngewe? ఆయన ఒక కథ చెప్పి నువ్వు ఒక కథ చెప్పి Ariko mbwira inkuru ye nawe ukambwira iyawe. ఏంట్రా ఇది మనం వీళ్ళిద్దరి కథల్లో నేను Bisa naho wagira ngo side character. Ndi umukaragita uri mu nkuru zanyu mwembi, inkuru zose mwambwira njye nzisangamo. కానీ ఈ రోజే తెలిసింది Ndi hagati mu nkuru. ఏంటంటే Ariko uyu munsi hari ikintu namenye. అసలు కథే నాది. Inkuru yose naje gusanga ari iyanjye, inkuru si iyanyu. Mwanyiriye inkuru yanjye, inkuru yari iyanjye. Mwe mwatangije amakimbirane mwese. Ndagira ngo unyumve neza witonze. Connect అయిపోయి ఒక మనిషికి ఇప్పుడు Uriya mugabo naje gusanga mfite ahantu mpuriye nawe, uriya mugabo mwishe. జీవితంలో నేను చేయగలిగిందంటే Niba ari ikintu nakora gisaba n'ubuzima, నీకు ఒక మంచి పేరు తీసుకురావడం మాత్రమే. Nagikora kugira ngo basi ngarure ikuzo rye. నువ్వు అడ్డు Nta gushidikanya. ఢీ కొట్టు ఏమైనా చేసుకో. Nushaka guhangana nanjye, kurwana nanjye, umbwire. చేస్తాను. Ndazi kubigukorera, ariko ubundi ఈ రోజు నుండి నేను నిన్ను అన్నాను పిలవను. Ntabwo uzajya kwita umuvandimwe n'iki gihe, bakwita parasanamu. ఓకేనా పరశురామ్? Parasanamu we, ntabwo ukiri umuvandimwe, nakumenyesha nawe uri papironi. Eh. Kwereka hakuno. నమస్కారం అయ్యా. షూగడేదో పెద్ద ప్లాన్ లో ఉన్నాడు అనుకుంటానండి. Mba bisa naho sho yapanze inama. ఊరంతా పిలిచి మీటింగ్ ఎడుతున్నాడంట అసలే. Ndetse atumiye abaturage bose, batumiye mu nama. కదండి ఏం పెంట Kandi ఎడతాడు abizi ko amatora hakuno yegereje. మోన్ భయంగా ఉంది. Mfite ubwoba ko wasanga hari ikintu agiye gukora kidasanzwe. Dukora iki? ఏదోడు చేసి ఆపాలండి అండి. Twese twakoze akantu kamurwanya. వీడు మామూలుడు కాదు. Ibyo ntabwo bisanzwe, akantu uranoshe, ubwo unoshe dukora akantu. వచ్చావు ఇది జరిగే పని కాదు ఎందుకంటే Nakubwiye ngo kwegeranya bano bantu ni ikosa ribi wakoze. మంచి వినే ఓపిక. Kuko abantu ntabwo bajya bagira kwihangana ko kumva ibyiza. Buriya iyo umuntu uri kumubwira ibyiza ararambirwa. ఒకటి మొత్తం ఈ ప్రోగ్రామ్ అంతా కవర్ చేయమన్నాడు. Ah, batwereke, batwereke ubundi nikijya mbere. Hakuno inkuru yaje. చేసే ప్రోగ్రామ్ లాంటిది కాదు జనాలకు ఉపయోగపడేది మంచిదే కూర్చోరా. అర్థమైందా? వామ్మో. Mu inama iregereje mwe muretse. రోజులు ఎవడు చూస్తాడు నా city cable rating పడిపోద్ది నాకు వేరే పని ఉంది వెళ్తా. Umva, kwicara ngaha narambiwe. Eh, umunyamakuru wa mbere bavuyemo. రోజు ఈ ప్రోగ్రామ్ వేసాలి సిటీ కేబుల్ లో. Uriya muginga ndi kumubwira ngo aze kujya abikamera, aze kujya kwishyira kuri televiziyo, none yanze kubyumva. మీ ముందుకి ఒక వ్యక్తి చేసిన మంచి పనుల గురించి చెప్పడానికి వచ్చాం. Uyu munsi ugiye kuvuga ku bintu byiza umuntu runaka mwiza yakoze ngiki. రే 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 ఎక్కడ పోతున్నారా? Umva, urimo urajya he? ఉన్నాడు కదరా మంచిగా ఇచ్చేస్తాడేంటి? Umva, ejo yari ameze neza, none niba byagenze bite? కదా చెప్తున్నాడు పది నిమిషాలు ఉంటే ప్రోగ్రామ్ Nyine kubabwira ibyiza byanyu n'ubundi. అయిపోద్ది. మాకు పనికి లేదనుకో. Mutegereze nk'iminota 10 basi nibura. Akarere kanifite akandi kazi sha. 22 సంవత్సరాల క్రితం జరిగిన ఒక Ngiye kubabwira సంఘటన గురించి sitori y'umuntu waba ibintu byabayeho mu myaka 22 ishize. గురించి చెప్పబోతున్నాను. Ngiye kubabwira ku muntu bita అతని పేరు umuntu bamwitaga Rangareddy. Rangareti. We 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 we, ibyo bintu bisobanure wana. Twigire mu rugo rwose, ibyo ni ibiki? Ninde ushaka kubyumva se? చెప్పాను కదా బాబు. Sha, abagore bacu nabo baratubwira inkuru twarayirambiwe, reka tupfe kujyayo cyangwa twigire ku kabari. మాత్రం Ariko kubwira ntabwo ajya akunda kumva ibyiza. అర్థం చేసుకుంటారనుకోకు. వదిలేసే. Tubyihorere. Byatinze kumbe hakuno ngo arahandi habaye show ya Dani, hari na icyuma imbere y'umuyobozi, umunyamategeko mukuru muri karitsiye. Icyuma abo byarabacanze, bafashe pose batapoze ibintu bitabaho. Ha hebe abari bahuruye, twagiye banange iyatereje urasasamaye. Inkuru idasanzwe, umwana muto bita Show yatetse umunyamategeko ku muhanda. ఎందుకు పొడిచాడు? ఎందుకు Kuki yamuteye icyuma? Kuki yamuteye icyuma? అన్నదమ్ముల్లో ఉన్న కైగల పరశురాం. Ibyabaye Purasamu, sinzi ibyabaye, bari inshuti kuva na kera, nicyo cyatumye bashwana. Oh, manjye narisinde ntimusambweshye ibindi. నాలుగు రోజుల్లో పెళ్లి పెట్టుకున్నాం మేడం ఈలో Abakecuru bakuru, njye rwose uno musore namukundaga, ndi hafi kumushyingira umugore, none dore ateye umuyobozi icyuma. Hakuno ku makuru byaratara, hakuno ku kigo byarahageze, hari uwaje hakuno twohereje umunyamakuru Kabomba. సంధ్య ఇప్పుడు మన ఊరి మధ్యలో ఉన్నాం. Sande yabo kana turi kuri fight sign aho byabereye. ఊరి జనాలు Ngiye kuganiriza abanyasaranga turebe tumenye ukuntu byagenze. కారండి. Bahita Pukari. జరిగిన ఏ అప్డేట్ అయినా నా వల్లే ఈ ఊరి Ni yo source y'amakuru ahantu hose, nta wundi muntu ujya ugira amazimwe inaha muri karitsiye. And still virgin. Ikindi cyari isugi, ntabwo ndashaka nyandire utegura buri sugi itari isugi yakigoryi tubwire namuteye icyuma gute. Umusore bahise bamujyana muri gereza. ఏంటి sir ఇది? Nta kintu uzi nase byagenze bite? Si inshuti yawe se? Tubwire. ఊరి జనం నాకు తెలియదు. Umva, tubwire, inshuti yanyu yaduteye muri cyuma gute? లేదండి నాకు తెలీదు. తెలియదంట సంఖ్య. Abantu bose ntabwo babizi. Show అనేవాడు మీ ఎమ్మెల్యేని Abantu hano basaze. కాకుండా సస్తా Bari ఉంటే kwibaza impamvu Sho yateye icyuma umuyobozi we. లంగాలు కొంటారు. Abagore baranga barimo baracuruza, mwarasaze. ఇలా పిచ్చెక్కిపోతుంటే మామూలు సాటిస్ఫాక్షన్ రావట్లేదు. Asa nishimiye kubona abantu bose barakaye. ఇదిగో ఎలక్కాయ్. We. Show Mr. Bit. ఎమ్మెల్యేని ఎందుకు పొడిచారు మీరు చెప్పండి. Waba uzi impamvu Sho yateye icyuma? ఎమ్మెల్యేని కత్తితో Ni ikigoryi. మాత్రమే పొడిచాడు, నన్ను వెళ్ళి పొడి Ntabwo ari Emere wenyine yateye icyuma wenyine gusa. ఏం లేదు సార్. Nanjye arangamaniye. వాడి కోసం ఈడు బాంబు Abangita Sandiya. పెడితే ఈ వదిలేసి ఆడే Uyu muginga niwe wateze igisasu చెప్పాడు. వావటు muri hariya muri rompuwe. సంధ్య. నీకెలా తెలుసు? ఒకడేమో కత్తితో ఇష్టం Uyu bahita bamutambikana. చేస్తాడు, ఇంకో Uriya ngo atanga amazimwe. తిరుగుతాడు. సంధ్య వాళ్ళకి నెంబర్ ఇచ్చి మాకు తెలుపు సంధ్య. Abantu bose na timu yose barabajyanye. MLA దేవుడు. రేయ్, ఎవర్రా మీరంతా? Rwose umuyobozi wacu ni nk'imana yacu. Hakuno amakuru, kuki baguteye icyuma? రాము ఎక్కడ? ఆ ఎదవెందుకు Ramu ari hehe? పొడిచాడో Ntabwo tuzahana ari ఇది గాని nese tucyane icyuma. ఏడిస్తే గాని Umva, చెప్పలేమని సానుభూతి క్రియేట్ చేయండి. Mureke itangazamakuru rivuga ibyo rigomba kuvuga. పరిస్థితి కొంచెం ఇబ్బందికరంగానే ఉంది. ప్లీజ్ దయచేసి కొంచెం సహకరించండి. డ్రైవర్ గారు ఎందుకు పొడిచాడో నీకు తెలుసు? Uyu aracyashaka umushoferi, tubwiye waba uzi impamvu? Ahita amubwira hakuno plaque y'imodoka, nibyo byonyine abayijuse. Abashoferi murabazi, ibigo rya hakuno byose barabifunze, ni ibishuti bye. ఈ విషయం గురించి తెలియక జనాలు బయట పిచ్చకపోతున్నారు. Abantu bose bari kwibaza impamvu. MLA గారు PA ఇప్పుడే అందుబాటులోకి వచ్చారు. నాటు నాటు డ్రెస్ లో మంచి అనారోగ్యంగా ఉన్నారు. ఆయన దానికి మరిన్ని Hakuno reka batubwire, baduhe détail hakuno iri koramo ntabure yiwe, tubwire byagenze bite. ఇష్టమైన మాదక ద్రవ్యాలు కూడా Umva, ntabwo ari muri condition nziza. తీసుకునే పరిస్థితి. సంధ్య ఇప్పుడే Arimo arafata imiti. Sensational news. Amakuru hakuno injyana muntu Sande uretse wumve neza. గారికి మాదక Kano kanya rwose ngundi ngo emereye ngo urumogi. ద్రవ్యాల Urumogi uri kuvuga ibitari byo. మందులు తీసుకునే Uri kuvuga imiti. పరిస్థితిలో కూడా మా ఎమ్మెల్యే గారు లేరండి. Uri kuvuga imiti, uri kuvuga imiti. ఈయన ఇలా జైల్లో చూడటం చాలా ఆనందంగా ఉంది కానీ Gusa nishimiye kubona kino kigo ryifunze kabisa, icyo cyishimira ibibi. ఏం చేశారా? బాంబు. Harya wowe wakoze iki? Twaturikije igisasu. Hey, igisasu. రిషికేశం దేశద్రోహం ఎంకమా Uzamura ibisebe. ఒకసారి ఊరి శిక్ష కూడా. Muzabona igihano cya mbere kirenze ibindi bihano, bazatwica. కొట్టలేదురా. Nari ntarasoza kudoda mwana umwambaro w'abandi. Jacket అంటే Hari bagiye kutwica uri kwita ku makote wari utaradoda. లోకి తీసుకుంటే మన పార్టీ హైలైట్ అవుతురా. Mureka turakwirite show aze mu ruhande rwacu, ni aba nabo mu rindi shyaka, aze kuri ruhande rwacu. సానుభూతి కోసం ఎమ్మెల్యేనే పొడిపించుకున్నాను ఒక్క మాట. Batanga statement uvuga ko uriya నీకు MLA yari inshuti yawe, ari wagusabye ngo umutere icyuma kugira ngo azatsindire amanota menshi cyangwa amatora menshi mu matora tugiye kujyamo, amajwi menshi mu matora tugiye kujyamo. అసలు ఎమ్మెల్యే గారిని పొడవడానికి Tubwire icyo kiri inyuma y'ibyo wakoze. చెప్పండి sir. Kuki wamwatatse? Baje kumufunguza, ahita bandikira hakuno. అసలు ఎవరు ఈ రంగారెడ్డి? Rangareddy ni muntu nyabaki? MLA గారిని Ni iki gihe uza Rangareddy? పొడవడానికి. Ndetse n'umunyamategeko wacu. ఉన్న లింక్ ఏంటి? Uyu so yateye icyuma. సమాధానం విందాం, చెప్పండి sir. Reka twumve Pukari kutubwira. Abantu bo muri Rajavaram rero nabo baradushanze. Rajavaram ప్రజలు నిజాన్ని అడిగితే జారుకుంటున్నారు. Bari kwirinda kuvuga ukuri, sinzi impamvu. వినపడిందా? అన్నిసార్లు నా పేరు పిలవాల్సిన అవసరం లేదు express. Waruguriye nukomeza kumpamagara izina ryanjye bya nyabyo bya nyabyo. అరే సంచ. ఈ రోజు సెంటర్ లో ఎన్ని కుటుంబాలు బ్రతుకుతున్నాయంటే అది ఆయన చలవే. మరి ఇంత మంచి Uwarangareddy bavuga niwe muntu watumye rwose పనులు చేసిన రంగా Rangabari ibaho ngaho kuva kera akiri muto n'abayikuriyemo. గురించి జనాలకు ఎందుకు తెలియడం లేదు? Atubwira ubundi ni iki tugomba kumenya kuri Rangareddy. చేసిన కుటుంబంలోని వ్యక్తిని మీరు ఎందుకు ఎమ్మెల్యే చేశారు? Kuki abantu bashaka kwica umunyamategeko mukuru? Bacura amagambo, bacura amazimwe. ఈ ఎమ్మెల్యే మాకొద్దు అసలు. Ntabwo dushaka MLA మాకొద్దమ్మా. umunyamategeko wacu, wapi, baramwihinduka. Uriya muyobozi ntabwo tumushaka, yakoreye amakosa bene wacu nabo bakoranaga. Uriya ni inyamaswa, yarankubise imigano myinshi cyane, mfite uburibwe ku kintu utabasha kumva. Ahubwo rero bamufunge. MLA గారు చాలా తప్పులు చేశారు. Ah, uriya ni umunyamafuti. గారు shop మీద నిందలు వేయించాడు. Yaraje ashinja yaramwiye ngo njye gushinja Viswami, mushinja ibinyoma, ngo mushinje yuko ngo acuruza ngo imiti yarangije garanti kandi yaramaye amafaranga. Jya uyu bamuvuyemo, abandi batagati ko Rangareddy. షోని కాసేపట్లో కోర్టులో ప్రవేశపెట్టనున్నారు. Kano kanya turi muri Ranjavalamu kuri sitasiyo niho turi. Sir MLA Eh. చెప్పాలి sir. Abaturage bafite ibyapa kuno ngo ntabwo dushaka umunyamategeko, bamuvane kuho. Ndetse abahungu abana hakuno umwana batangiye kumwambika, ఎందుకు పరిచారు? bagiye batangiye kumwambika ibimukwiye. నేను ఏదో ఒకటి చేసి మా నాన్న ఒప్పించుకునేదాన్ని కదా, నువ్వు ఎందుకు ఇలా చేస్తున్నావు? నాకేం Basi igihe ikintu ubwira papa wanjye, ndakwinginze. Shaurya, Shaurya. So tubwire. Sir ఇప్పుడేం చెప్పండి సార్, ఎమ్మెల్యే గారు ఎందుకు వచ్చారు sir? Itangazamakuru ryaramanutse, bamwambitse rangi. Uyu musore sinzi sho ati urukiko rekure sho. కంగారు పడద్దు మీరు. Mvanyemo amapingu n'ubundi ntabwo nagucika. మీకు ఎలా చెప్తే అర్థం అవుద్దని నేను జైల్లో చాలా ఆలోచించాను. Nakomeje gushaka ibintu ukuntu nabumvise bino bintu byari byaranze. అందుకే ఒక మంచి విషయం చెప్తా, Mbaye inshuti yanjye, cover ఇస్తావా అని. ndavuga ati nshaka itangazamakuru baze mbabwire ibintu byiza umuntu yakoze, murabyanga. అలాంటిది ఒక్కరిని పొడి చేసరికి Ariko nyuma yo gutera icyo muri uriya mugabo, JD media మొత్తం itangazamakuru ryo mu gihugu cyose urabona mwahise mumanuka musanga. అసలు ఎందుకు వచ్చానా? Tubwire ku cyamuteye icyuma. చెప్పని. Reka bane nsoze, wowe ugasoza intuzaho. ఒక చెడుకు గాని వైలెన్స్ గాని Nagira ngo nshimire itangazamakuru ndetse n'abantu mwese mwabashije kuza hano encouragement కి kubw'umurava mwambaye kugira ngo nkore ibintu bibi. నా హ్యాట్స్ ఆఫ్. Bigenzi byo biri muri gereza, impamvu rero namuteye icyuma. గారికి దీనికి లింక్ ఏంటి? Amagambo make, చెప్పే ముందు ibi bifite aho bihuriye n'ikibazo cya Rangareddy. ఒక చిన్న మాట. Sasa urebe. Reddy గారిని చంపడం వల్లే Yewe n'umwana muri ino karitsiye yacu ఆ సెంటర్ కి రంగబల్లి సెంటర్ అని పేరు azi వచ్చింది. Izina rya santere yacu. ఊర్లో చదివే బొడ్డోడికి కూడా Azi impamvu Rangabari Center yaje kuba Rangabari Center, ngo bitewe n'uko ariho Rangareddy yiciwe, niko muvuga. ఇన్ని షాపులు ఉన్నాయని, Nta n'umwe uzi దాని మీద ఎన్నో కుటుంబాలు ko బతుకుతున్నాయని, ariyo muntu watumye abantu bose babaga aho ngaho n'imiryango yabaga aho ngaho yose ibaho neza, kuba munakiriho muri amahoro mwumeka. తెలిసిన ఏ మనిషి మాట్లాడు, ఎందుకంటే ఆయన చేసింది మంచి పని కాబట్టి. Niba umuntu yaresema agapfa ఆఖరి బస్సులో వచ్చే ఆఖరి kandi agapfa kubw'ineza yanyu kugira ngo arebe ko yabitangira, మనిషికి కూడా మందులు ఇచ్చి abantu nka ba Viswami ariwe papa wanjye shop కట్టే bakabahereza imiti imyaka ijya kuri 30, విశ్వం గారి లాంటి వారి మీద కూడా yewe agategereza na wa muntu wa nyuma uza kuri bisi ya nyuma, విశ్వాసం ఉండదు. ఇది ariko uwo muntu ntamwizere. Uyu ni wa musaza ari kuvuga. మన ఊరి ఘనత అసలు. Ese koko icyo nicyo uyu mujyi wacu wakabaye ushyira imbere? ఊర్లో ఎలాంటి వాళ్ళు ఉన్నారంటే గాంధీ గారు చెప్పినట్టు, చెడు ఉన్నారంటే గాంధీ గారు చెప్పినట్టు. Mwe murabizi, muzi icyo Mahatma Gandhi yavuze. Mahatma Gandhi yaravuze ngo ntimukajye mwumvira ikibi. చెడు చూడొద్దు అంటే Gandhi nanone yaravuze ngo ఒకడు ఎప్పుడు అదే పని kumvira ikibi ni ikizira, మీద బండెక్కి మరి ntimugahurure ikibi ntibakunde urugomo. చెడుని చూడడానికి Ariko mwe muri mwebwe వెళ్తుంటాడు. mwaguze moto zo kugira ngo muhurure gusa mujye kureba aho ibibi byabereye. అంటే ఒకడు పనులన్నీ Gandhi yaravuze ngo ntimukavuge ikibi, మానేసి మరి ఆ చెడు మాట్లాడే ariko mwe muri mwebwe పని మీదే ఉంటాడు. mubunze amagambo wagira ngo nicyo kintu cyonyine mufite cyo gukora. ఉన్నారు. Ese aba ni bantu dukeneye koko muri uyu mujyi? ముఖ్యం Uyu mujyi urumva ukungahaye kuki? పుడింగిలాగా దండలు వేయించుకుని మరి. By'umwihariko mushaka abantu nkanjye bazajya batera abantu ibyuma. ఇస్తున్నాను నాలాంటి వాళ్ళు Mwarangiza mukama ntigariranni ngo muri kumpa ibyubahiro. నన్ను ఎంకరేజ్ చేయడానికి పనులన్నీ మానేసి ఇంత Abantu nkanjye baza bagatuma muhagarika imirimo yanyu. Interesting గా వింటున్నా మీలాంటి వాళ్ళు Ngo mushaka amatopike ngo ashyushye ngo aryoshye. ఎంతో క్రియేటివ్ గా న్యూస్ కవర్ చేయడానికి వచ్చిన మీలాంటి వాళ్ళు Reba nkuru yaturutse imihanda ngo aje gushaka inkurura inkuru ku bintu bibi gusa. Criminal కి నాకు MLA ticket Mushaka abantu nk'abo తన opposition leader mushaka abantu nk'abo abo mu ishyaka duhanganye naryo baje bakankura muri gereza bakambwira ati wowe sasa rero reka nubwo uri umunyabyaha reka tuguhereze itike వాళ్ళు uze utuyobore. ఇలాంటి వాళ్ళే ఉండాలి. Abantu nka bariya koko nibo bagomba kuba hano. ఇలా ఉండబట్టే రేపటి సమాజానికి Kubera impamvu ఆ చెడుకి వడ్డీ కట్టి మరీ చెడుని పెంచుతున్నాం. Ibi turi gukora turimo turarera ikibi tuzahura nacyo munsi ejo hazaza. అమ్మ మీరు Umva madamu wowe ఇందాక wowe ఎండలో నిలబడ్డారు కదా ఇప్పుడు ఇంటికి వెళ్ళాక Ukunda ureba igihe umaze uhagaze kuri iri zuba. మీ పిల్లల్ని మిమ్మల్ని అడిగితే Nujya mu rugo umwana wawe arakubwira ngo kuki wakereye kuza mu rugo. ఎక్కడికి వెళ్ళావమ్మా అని ఒకడు పొడిచాడు. Ore wagiye hewe uramubwira ngo iki? వాడు వెనకాల పిచ్చి దానిలా Uramubwira వెళ్ళాను ngo nari nagiye kureba umuntu wateye umuntu icyuma. అని చెప్పడం కంటే Ngo mbese umuntu ateye mu cyuma nuko njya kumureba yigo. ఊరికి మంచి చేసిన ఒక వ్యక్తి Ese urumva aricyo kintu wakabaye ubwira umwana koko? గురించి తెలుసుకోవడానికి వెళ్ళానని చెప్పడం Urumva ari ikintu kizima aje kwigira ku muntu wateye undi cyuma. చాలా బెటర్ ఏమో. Wajya wigira ku bantu bakoze ibintu byiza మీరేమంటారు? muri rubanda muri rusange. Umuntu ukora ikintu cyiza ku baturage aba ariwe mujya mwigiraho. ఏదైనా మారదాం చెడు Basi guhera uyu munsi bareka tubihindure. వెనక Duhagarike urugomo. Violence వెనక Duhagarike kugenda inyuma y'ibintu bibi. అలాంటి ఎదవల వెనక ఎగబడడం By'abareka abantu nkanjye మానేసి badafite icyo bamaze. మంచోళ్ళ గురించి మాట్లాడుకుందాం. Reka dutangire sasa dutangire tuge ku bantu beza dukore ibintu byiza mureke duhinduke. తీసుకున్న చెడును Reka మర్చిపోయి ikibi tukibagirwe. రంగ భలే పనులు చేసి Mbese ikibi cyabashije kubavanaho ranga reka tukibagirwe. ఎక్కడన్నా మంచిని మాట్లాడుకుందాం. Ibibi byaranga tubyirengagize ahubwo dutangire dutekereze ku byiza byadukoreye. Rangabali centre ని కాస్త Mureke duhindure Rangabali centre izina rya Rangabali Center గా మార్చేద్దాం. Ahubwo twandikeho Rangabali Center. Ntiharakabaho Ranga, harakabaho Ranga, harakabaho Ranga, harakabaho Ranga. Kumbe ngo aho aryamye hakura mu bitaro yeyeye. Ntibyatinze abadizayina ba Vikram Bosco buriya nawe rero abandi mideni. ఇదిగో brother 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 Je nzajya bene umuceri. చెప్పలేదు. Ariko ntabwo tubwiye impamvu bamuteye icyuma. ఇప్పుడు నేనేం చెప్పా? మంచి విందాం చెడు None nkubwire ngo iki? వదిలేద్దాం చెప్పాను. Bavuze ngo tugane ku bintu byiza. పొడిచిన విషయం చెడే కదా. None se kuba natemura icyuma ni ibintu byiza urumva atari bibi? Harya Sandhya Sandhya no. Uyu nguyu yaguze moto kujya aje kureba abantu barwanye gusa ese ayitwika ese ibyo gusa. Umusore nawe waguze ishati kujya arwana gusa ntabwo ngo isantere yari yaraziwe. Umwe yaguze moto yo kurwana yo kujya kureba aho barwana, undi yaguze ishati yo kurwana gusa. Byose barabitwitse barebe ko bahinduka. Mbese ibyo gusa nabyo byapa bya Rangabali kuri bisi babivanyeho bashyira ngo harakabaho Ranga mare. Umusore yaraje arebye hakuno. ఏం లేదు కొత్తగా దీన్ని రంగభలే centre Ino santere yitwa ngo ikira? Rangareddy గారు ఒక ఆయన Ngo harakabaho Ranga. ఎవరండి? మా Ni izina rwose hari umugabo wabayeho kera witwaga Rangareddy. చాలా మంచి Yakoze ibintu byiza bikorera abaturage n'icyaro cyacu. చేశారండి అందుకే అలా పిలుస్తున్నాం. Niyo mpamvu n'iryo zina ryavuye niho twabiturukije. Umusaza hakuno yarishimye. Breaking news. Urukiko rwakatiye so amezi 6 ndetse ఆడు బాగానే వెళ్ళిపోయాడురా మన పరిస్థితి ఏంట్రా? Ikiri kintu mwana bagiye kuduhana natwe. గారు ఊరి తీగ ముందు Mbere ko baduhana tubigenze gute? Tubanze twimanike twiyahure. ఆఖరి కోరిక అడిగితే ఇప్పుడు అడిగితారు కోట దేరిని సచివ జాకెట్ కొట్టించిపోతానేమో. Njye ntabwo nakiyahura mwana ntabwo napfa ntarangiza iriya koti nari ndi kudoda. ఇస్తానయ్యా ఇస్తాను. Mwihangane mwihangane mwihangane. Umusore yarongeye abona abakiriya benshi ndetse hakuno izina ryari rimaze guhinduka bivuze ngo umukobwa yaragiye umusore yaragiye kubona umukobwa yamutsindiye kuko papa yari yatanze isezerano. Umurara baramukatiye amezi 6. Nakeka ko bajya bayikina abaje mwakoze kuza cyane murabewu ndetse bayimbazaga ngo yarabuze habaye ikosa iza gusibwa yakozwe gusa irongeye isubiwemo ubusabe bwanyu. Ndabakunda cyane. Ciao ciao ciao.